Ikibazo cya mbere, iyo wumvise ngo ubutatu butagatifu, wumva iki? Ubutatu butagatifu. Ubutatu butagatifu nzi ko ibyo ngibyo ari nk'abantu basengera muri kiliziya gatolika babimenya kandi ntabwo nigeze bakandagira. Ko ariyo wambwiye ko ukoresha n'ibitabo bingahe biyigize? Nyine abantu oya, ibitabo byose kimwe, bibiri, bitatu kuzamura nyine muri uko bingana umubare wabyo. Yesu yavukiye. Yerusalemu. Yerusalemu. Ubwo baraza kutubwira. Hanyuma mwiriwe. Amakuru se? Munsi mwiza. Hanyuma hano ikintu dukora no kuganira tukungurana ubumenyi ku byerekeye nyine Bible, ibibazo bisanzwe duhora twumva mu buzima bwa buri munsi. Hanyuma nakubaza ikibazo, ntuze kugira ikibazo, ni ibibazo byoroshye, ikikunaniye ntacyo. Icyo tuba tugambiriye no kungurana ubumenyi. Are you ready? Okay. Ikibazo cya mbere, iyo wumvise ngo ubutatu butagatifu, wumva iki? Ubutatu butagatifu. Ubutatu butagatifu nzi ko ibyo ngibyo ari nk'abantu basengera muri kiliziya gatolika babimenya kandi ntabwo nigeze bakandagira. Ntabwo mbizi pe. Yesu yavukiye. Yerusalemu. Yerusalemu. Ubwo baraza kutubwira. Hanyuma uwakubaza ngo ni iki Imana yarimbuje isi mu gihe yarimburaga abantu ku bwa Nowa? Ni iki yakoresheje irimbura isi icyo gihe ku bwa Nowa? Yakoresheje umwuzure. Umwuzure. Sodoma na Gomora ugiyumva? Nayo yararimbutse. Yo yarimbuwe ni iki? N'umuriro. N'umuriro. Hanyuma Imana yogeze yohereza abisirayeli mu buretwa kubera ko bari bayigomeye. Hanyuma ariko igihe kiza kugera nyuma y'imyaka 400, ihitamo umuntu uzajya kubatahura. Uwo muntu uramuzi, yaba yarohereje kujya gukura abisirayeli muri Egiputa. Yitwa nde? Yitwa Mose. Mose. Mose ni ikihe gitangaza yakoze ageze ku nyanja ingabo za Farawo zibari inyuma? Nziko yarambuye inkoni ye inyanja nyine igacikamo kabiri. Alright. Hanyuma Bible ugisoma? Muri rusange igizwe n'ibitabo bingahe byose hamwe? Bibiliya yera, ariko tutibagiwe ko hari Bibiliya yera, Bibiliya ntagatifu, hari ibitabo bigenda byiyongeraho, ariko Bibiliya yera kuko ariyo wambwiye ko ukoresha, n'ibitabo bingahe biyigize? Nyine abantu oya, ibitabo byose kimwe, bibiri, bitatu kuzamura nyine muri uko bingana umubare wabyo. Ntabwo bizi. Hanyuma bibiliya igabanyijemo ibice bibiri, ibyo twita tujya tuvuga ngo isezerano iringiri, isezerano iringiri. Ayo masezerano ni ayahe? Bitandukanira he? Isezerano rishya. Ego. Mvuga n'irindi fumbi. Isezerano rishya irindi ni irihe? Niwe turi kubaza. Sha, ntago mbizi pe. Ntago urizi. Hanyuma igitabo gisoza Bibiliya yera ni iki? Igitabo gisoza Bibiliya yera. Ibyahishuwe. Igitangira Bibiliya. Itangiriro. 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 Right. Arakoze cyane.
mwumvishe ko hari inosi bafite kuri Bible mugenzi wacu urakoze cyane wakoze kubwo umwanya waduhaye kandi nibyo agaciro nkeka ko hari umuntu uburi gukurikira ibintu nk'ibi ngibi utabizi ariko yakumva ubivuze akabyigiraho cyangwa se nibyo wishe na uragenda ukisubira ugasoma ukamenya ibyari byo urakoze kubwo umwanya wawe Shalom. Shalom. Amazina. Amazina yanjye. Nshimana Olivier. Hanyuma ni YouTube channel turaganira abari ibibazo byoroshye ariko purpose abari kugira ngo twongorane ubumenyi abadukurikira bagira ibyo bunguka mu bibazo tubazanya ibyo ushoboye abari sawa n'ibyo udashoboye nta kibazo subira gusoma nyine tukabimenya ariko nibibazo byoroshye hanyuma ugisoma Bible ndagerageza ubigerageze mu bitabo wasomye nowe murongo wagufashije cyane igitabo n'umurongo bigufasha muri kuri ikibazo cyiza cyane bitabo nasomye urebye ngenda nyuramo gake mu isezerano rishya isezerano rya kera Yohana hanyuma niwe murongo gufasha ijambo rigufasha muri Bible ijambo rya mbere rimfasha n'ukuntu n'ukuntu mbega uburyo Imana yadukunze aduhaye umwana wayo kugira ngo aze atwitangire kubw'ibyaha byacu tuba dufite we akabyishyiraho kugira ngo twebwe tubone tuzabona ubugingo yes hanyuma muri Bible dusomamo inkuru y'Abisiraheli igihe banyazwe bajyanywe bakajya gukoreshwa ubucakara muri Egiputa ariko igihe kiza kugera Imana iboherereza umugabo umwe kugira ngo azabatahure azababere umuyobozi abatahure uwo mugabo ninde ni Mose isi yigeze kugira igihe mu gace kitwa Sodomo na Gomora abantu bakora ibyaha cyane Imana niki yaharimbuje Sodomo na Gomora Imana yaharimbuje umuriro ndetse w'amazuku kubera ibyaha byari biri muri uwo murwa byari byinshi cyane hari ibyo ubona muri iki gihe usanga bisa nk'aho bigenda bigarukamo ariko mu by'ukuri icyo gihe byari bifite level iri hejuru so nicyo rero cyatumye Imana igira uburakari kuko hari hariho ibyaha bikomeye cyane igira uburakari niko kuharimbuza umuriro w'amazuku ni nk'ikihe cyaha cyarakaje Imana cyane kigatuma iharimbura icyaha cyarakaje Imana cyane ni icyaha cy'ubusambanyi cyari kiganjeyo cyane yego hanyuma ni abantu nka bangahe watubwira barokotse muri icyo gihe Imana yarokoye umuntu warokotsemo ni umuntu bita Loti Imana yamubwiye ati Loti fata umuryango wawe uhungishe ndetse imuha n'amabwiriza cyangwa se amategeko agomba kugeza kuri uwo muryango agiye guhungisha kugira ngo nawe utagerwaho n'izo ngaruka zigiye kubaho ngaho ibuka ko Imana yamubwiye ati gende ntimurebe ntihagire ureba inyuma
kuko mpamvu yabwiraga ngo ntihagire umuntu ureba inyuma yego nuko ya mbega yagira ngo batareba mbega ibintu biri kuba inyuma bitewe n'uwo murwa wabo ukuntu wari umeze babona ko ari umubega umurwa mwiza rero kugira ngo impamvu Imana yavuze ati ntihagire umuntu ureba inyuma yagira ngo hatagira umuntu biri akagira ubwoba cyane ndetse yamubwiye ati ntihagire umuntu ureba inyuma ubwo urumva nawe ibyo birabirangiye hari uwaba warahindukiye akareba inyuma ego ninde umufasha we Mukaroti yarahindukiye areba ibibaye biri kuba ahita ahinduka sitati inkingi y'umunyu hanyuma ni mu bagabo cyangwa se n'abagore mu nkuru dusoma muri Bible we mugabo uvuga ati wakoze iby'ubutwari w'icyitegererezo kuri wowe umugabo wakoze iki butwari buriya ni umugabo bita Mose ndetse ni benshi ariko buriya Mose yakoze umurimo ukomeye guhabwa inshingano nk'izo ngizo kandi atara mbega we ntabwo yaziyumvishaga nk'umuntu cyane undi mugabo ni umugabo Aburahamu wagize igikorwa gikomeye cyane cy'ubutwari yego kugeraho yarageze kuba yatanga umwana we abizi neza ko nta n'undi ashobora kubona cyangwa se kandi n'undi Imana yaramumuhaye mbega abona ko bitagishobotse uko aboneka hanyuma Pasika itwibutse iki Pasika itwibutsa isuka rya Yesu aba bantu aba katolike baravuga ni isuka rya Yesu Kristo right hanyuma ngo baraza kutubwira nawe uraza ku soma neza kuko ni kumva uri kubishidikanyaho ariko muri Bible yera kugira ngo warayisomye igabanyijemo ibice bingahe ni mu bice bingahe bari Bible yera ni ibice bibiri isezerano rya kera n'isezerano rishya hanyuma igitabo gitangira isezerano rishya ni iki byitangiye isezerano rishya Matayo kirisoza byahishuwe Yesu yatangiye umurimo wari waramuzanye ku isi cyangwa se umurimo w'ivugabutumwa ku myaka ingahe ku myaka cumi n'ibiri baratubwira ariko nkunganiye siko yatangiye ku myaka 30 agakora imyaka itatu agapfa ku myaka 33 nyuma Yesu atoranya intumwa atoranyije intumwa zingahe cumi n'ebyiri eshanu muri zo wibukamo hari harimo Yuda hakabamo Petero akabamo Yuda undi barimo bahuje amazina ari babiri akabamo na karacitse hanyuma ninde wagambaniye Yesu ni Yuda Isikariyoti ninde Yesu yabwiye ko azamwihakana Petero urakoze cyane cyari ikiganiro twagiranaga na mugenzi wacu Grand Frere hari ibyo twungutse hari ibyo tuganirije atubwiye imirongo imufasha atubwiye byinshi mu byo yasomye kuri Bible urakoze cyane ku bw'umwanya waduhaye ni iby'igiciro shalom Imana iguhe umugisha
namwe mani bakomereze. Murakoze cyane. Ciao.